juvugirya Yesu inshuti y'ukuri binudumurisha ibyo yagukoreye. Yesu ashimwe cyane. Igitabo amahame 95 ku gutsindishwa n'ubuntu bwo kwizera. Ibibanza. Mbere na mbere Imana yaremye ijuru n'isi. Ibyo yategetse ko biba byose byari bigendeye gutegura umurimo uhebuje. Nta cyiza umuremyi yirengagije cyari guha umuntu umudendezo n'amahoro. Yari inkuru nziza, inkuru mbi yatunguye ibyaremwe byose. Umuntu wari utunganye yari amaze kugushwa n'umwe mu bamarayika ukomeye wari warigometse ku Mana, Lusuferi, wahindutse Satani. Muri ako kaga nta kijuru ryirengagije cyakiza ikiremwamuntu. Ryatanze umwami wa byose Yesu Kristo wadukuye ahagoje umwanzi. Umusaraba we ni ibyiringiro byacu. Kuwutesha agaciro nko guhanagura izuba mu kirere. Umuntu yari acunguwe. Inkuru nziza nk'iyi isubiza intege mu byaremwe byose. Iherezo ryiza ku bantu bose babyemeye ryari ryishingiwe. Urupfu ruhinduka ibitotsi ku bemera inama y'agakiza y'Imana. Ibishuko, ibigeragezo n'ibirego bya Satani ntacyo bigitwaye abahishanywe na Kristo mu Mana. Muri uru rugamba hagati y'ikibi n'icyiza, ihurizo ryakomeje kuba urusobe kuri benshi. Ni gute umuntu yahinduka umukiranutsi? Igisubizo kiri mu byo Kristo yadukoreye. Dukizwa n'ubuntu kubwo kwizera. Ni ukuri kugomba gusobanukira mu mibereho y'uwemera Kristo wese. Mbere yo gusohoza kw'ibyiringiro byo kugaruka k'Umwami wacu Yesu Kristo, ntacyo Uwiteka yakirengagiza kuduhishurira cyatuma twitegura gushyingiranwa n'uwadukoye amaraso ye. Kuza kwe ni ihame ridakuka. Kumumenya nk'uko bishobora ko amenywa nibyo biduhesha kugira imibereho imwe nawe, maze tugashyingiranwa nawe tukiri ku isi. Iyi nkuru nziza igomba gukwira mu mahanga yose n'imiryango yose n'indimi zose n'abantu bose. Ni muri ubwo buryo mushiki wanyu Ishimwe Kamugisha Kevin yifuje ko twamara iminsi 95 twiga amahame yo gutsindishwa n'ubuntu bwo kwizera. Ndakurarikira mwene data kugira ngo uzakurikire uru ruhererekane rw'ibyigisho kandi uzabisangize abantu bose mwamuziranye, ari abari hafi ndetse na kure, kugira ngo dutebutse kugaruka k'Umwami wacu Yesu Kristo. Tubararikiye guca bugufi mutekereza ijambo ryera, rikaba ari ryo yobora ibyo mutekereza, rikaba igisubizo cy'ikibazo cyose mufite. Kristo ababere byose aho muri hose kubw'imbaraga y'Umwuka wera. Amen.